Yesu ashimwe cyane, ndabasuhuje abakunzi ba Eugenie Family, tugeze mu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana. Mbere yo kuryumva, reka tubanze dusenge. Turagushimye Data wa twese uri mu ijuru, tugushimiye uburyo uri Imana ikiranuka, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Muri kano kanya tugiye kurebera hamwe ijambo ryawe, turagusabye kugira ngo umwuka wera ridusobanurire kandi ribashe kugira icyo rimarira ubugingo bwacu mu izina rya Yesu. Muri kano kanya tugiye kwigana amagambo aboneka mu gitabo cy'urwa mbere rw'abami, igice cya 17, turareba no ku gice cya 18, turavugaho imirongo imwe n'imwe. Ku gice cya 17 batangira batubwira ngo Eliya ateza amapfa yihisha ku kagezi ka Kereti. Ku murongo wa mbere baratubwira ngo bukeye Eliya w'i Tishubi, umwe mu basuhuke b'i Galeyadi, asanga Ahabu, aramubwira ati, ndahiye Uwiteka Imana ya Isirayeli ihoraho, iyo nkorera iteka yuko nta kime cyangwa imvura bizagwa muri iyi myaka, keretse aho nzabitegekera. Hanyuma ijambo ry'Uwiteka rimugeraho riti, va hano, ugende werekeze iburasirazuba, wihishe iruhande rw'akagezi kitwa Kereti, ahateganye na Yorodani. Uzajye unywa amazi y'ako kagezi, ntegetse ibikona kujya bikugaburira. Ku murongo wa 6 baratubwira ngo ibikona bikajya bimuzanira umutsima n'inyama uko bukeye uko bwije, kandi akajya anywa amazi y'ako kagezi. Ariko ku murongo wa 7 baratubwira ngo hashize iminsi ako kagezi karakama, kuko nta mvura yagwaga muri icyo gihugu. Nanone dukomeje kuri iki gice cya 17, ku murongo wa 8, ngo Eliya yaje ku Gisarifati acumbikirwa n'umupfakazi. Bukeye ijambo ry'Uwiteka rimugeraho riti, haguruka ujye Sarifati haba Sidoni, aba ariho uba, hariyo umugore w'umupfakazi, niwe ntegetse kugutunga. Ahangaha iki gitekerezo tugikomeje tubona uburyo yaje kugera kuri uwo mupfakazi, ariko tugeze ku gice cya 18 ku murongo waho wa 4, reka tuhere ku murongo wa 3, ngo ubwo Ahabu ahamagara Obadiya umunyarugo rwe. Obadiya uwo yubahaga Uwiteka cyane, ndetse ubwo Yezebeli yicaga abahanuzi b'Uwiteka, Obadiya yajyanye bamwe muri bo 100, abahisha 50 mu buvumo bubiri, akajya abagaburiramo imitsima n'amazi yo kunywa. Muri iki gice cya 18 ku murongo wa 17, Eliya yabonanye na Ahabu, atumira abahanuzi ba Bali. Ngo maze Ahabu abonye Eliya aramubwira ati, mbega ni wowe n'umuruho wateye Isirayeli? Nawe aramusubiza ati, erega si jye wateye Isirayeli umuruho, ahubwo ni wowe n'inzu ya so, kuko mwaretse amategeko y'Uwiteka mugakurikira Bali. Nuko none ntumirira Abisirayeli bose bateranire ku musozi w'i Karumeli, kandi abahanuzi ba Bali uko ari 450 n'abahanuzi ba Ashera basangirira ku meza ya Yezebeli uko ari 400. Nuko Ahabu atumira Abisirayeli bose n'abo bahanuzi abateraniriza ku musozi Karumeli. Nuko Eliya yegera abantu bose aravuga ati, muzageza he guhera mu rungabangabo? Niba muzi ko Uwiteka ari we Mana, nimumukurikire, kandi niba ari Bali, aba ari we mukurikira. Abantu bose ntibasubiza ijambo na rimwe. Ahangaha iki gitekerezo dukomeje kugisoma, tubona uburyo Eliya hano yashatse kugaragaza icyubahiro cy'Imana, kugira ngo agaragarize abantu ugukomera kw'Imana aho gutandukaniye n'ukwa Bali.
ku gice cyawo cya 19 batubwira ku buryo Imana yiyeretse Eliya. Ni ibintu byiza cyane ukuntu hagiye haza umuriro, hakaza ibishyitsi, hakaza ibintu bitandukanye ngo ariko Uwiteka yari atarimo. Ndetse baratubwira ngo haje kuza ijwi rituje ari ryo Uwiteka yari arimo. Ariko nshaka kugira ngo turebe ku murongo waho wa 18. Uwiteka yasobanuriye Eliya ukuntu afite abandi bantu bakunda Imana. Ku murongo wa 18 haratubwira igice cya 19 ngo ariko rero nzaba nsigaranye abantu 7,000 muri Isirayeli batapfukamiye Bali ntibamunamusome. Eliya yarihebye ndetse ageze ubwo yumva ari we usigaye wenyine, ari we muntu w'Imana, ndetse ko nawe bashaka kumwica. Ariko Uwiteka amwereka yuko umubare 7, turabizi ko ari umubare Imana ikunda gukoresha, ni umubare wuzuye igishyitse, usobanura ikintu gishyitse. Ariko rero nzaba nsigaranye abantu 7,000 muri Isirayeli batapfukamiye Bali ntibanamusome. Aya ni amagambo Imana ubwayo yivugiye. Ni kenshi tujya mu ruhande rw'Imana tukumva tuyinambyeho, ukumva nta n'undi muntu uri mu kigero cyawe cyangwa se nawe uri kumwe nawe. Ariko Imana amagambo yabwiye Eliya ntabwo ari ayo kwa Eliya gusa, na n'uyu munsi nawe wayabwirwa. Haracyari abandi bantu batarapfukamira Bali ntibanamusome. Wikumva ko ucitse intege, hari abandi bantu b'Imana mufatanije urugendo, kabone n'ubwo waba utababona aho uri, ariko barahari. Ntabwo abantu bose biyemeje kujya mu mugambi wa Satani. Kandi Eliya nawe yavuze amagambo meza, aravuga ati niba Uwiteka ari we Mana. Harimo amagambo yo gushidikanya, ariko kugira ngo agaragaze ko nta kuba mu migabane ibiri. Niba uzi ko Uwiteka ari we Mana yawe, mukurikire, umukorere, umugaragaze, ugaragaze ko uri umuntu ujya mu ijuru. Kandi niba ari Bali, cyangwa niba ari ibigirwamana, cyangwa niba ari ibindi bintu bitari Imana, nabyo bijyemo, aho kugira ngo ukuguru kumwe kube mu Mana, ukundi kuguru kumwe kugaragare nkaho utayirimo. Umugabane umwe gusa niwo ugomba kubamo. Jya ku Mana cyangwa uyiveho, nta kazuyazi, kuko akazuyazi Imana ntijya ikishimira. Muri Laodikiya, itorero tubona mu byahishuwe ry'akazuyazi, Imana ntabwo yarishimye. Kubira Imana irabishima cyane, bira cyangwa ukonje. Iyo ukonje, Imana iba ifite uburyo ikushakisha, ivuga ati ibyaremwe birakwigisha, ijambo ry'Imana ababwiriza barabwiriza, ubuhamya bwa bagenzi bawe burakwigisha, ibintu byinshi cyane Imana ishobora gukoresha ukava mu bukonje. Ariko iyo uri akazuyazi, uhagarara imbere y'abantu, ugafata ijambo ry'Imana ukarivuga, ukarivamo, ukajya mu busambanyi, ukarivamo, ukajya mu bujura, ukarivamo, ukajya mu kubeshya, ukarivamo, ukajya mu tundi twinshi cyane, urwangano, igomwa, ibintu bibi byinshi cyane bikomoka ku mwanzi. Icyo gihe bitera Imana agahinda, kuko abantu b'Imana bazakuyoberaho, bibwire ko mufatanije urugendo. Nibamara kukuyoberaho, ubagushe, ubateshe umurongo. Ariko icy'ingenzi ni uko wabira cyangwa ugakonja. Imana itugire neza kugira ngo tugire uruhande duhereramo. Ariko icyo nabifuriza ni uko twaba muri bya 7,000 bitarapfukamira Bali ntibinamusome. Imana ibidushoboze mu izina rya Yesu.